cyari igishanga cy'inganda ubu ngubu cyabaye amateka. Murabizi mu minsi yatambutse hasohotse amategeko avuga yuko ibikorwa remezo cyangwa se ibikorwa ibyo ari byose byakorerwaga mu bishanga cyangwa se byakorerwaga ahantu hari amanegeka. Aho ngaho twavugamo ibikorwa by'inyubako cyangwa se ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye n'ubuhinzi. Ibyo bikorwa byose byakorerwaga ahantu hari ibishanga hasohotse itegeko yuko bigomba kuvamo kubera byatezaga impanuka zigiye zitandukanye. Ziturutse ku bintu bijyanye n'amazi cyangwa se biturutse ku kuba aho hantu mu gishanga haba horoshye hataba hari aho kubera ibikorwa nk'ibyo byose. Zone y'inganda hamenyerewe cyane nko mu gishanga. Benshi barahazi, benshi mwarahakoreye, benshi mwarahanyuze, benshi mwahumvise mutarahageze. Aha hantu rero nagira ngo mbibutse ko uyu munsi habaye amateka. Reka dutembere ahahoze ari igishanga cy'inganda. Uyu munsi kiri igishanga gusa gifite byinshi gishaka gutegurirwa. Hari icyo government gitegurira, hari icyo umujyi wa Kigali gitegurira. Ni byinshi bifuza kuhakorera. Twabibutsa ko uruhande rumwe ruherereye Rwanda X-Rwo bamaze kurushyira mu busitani. Reka dutemberane kino gishanga urebe byinshi, urebe uko gisigaye kimeze, urebe bya bindi wari uzi mbere byari bihari ko uyu munsi utapfa kubimenya ko higeze haba inganda, ahubwo ari igishanga kiraho. Iki gishanga kiri munsi yahazwi nka Rwanda X cyangwa se Kanzayire. Ni igishanga kiri hafi ya Gikondo. Ahangaha hari inganda nyinshi zitandukanye, hari byinshi byahakorerwaga, hari ibintu byinshi twakoreshaga byavuye hano. Iki gishanga cyatunze benshi, iki gishanga cyareze benshi. Benshi mwahakuriye amafaranga, mwinshi mwahakuye byinshi. Habagamo inganda nyinshi. Twabibutsa ko zino nganda zagiye zimukira ahantu hatandukanye. Hari Gahanga, hari Masoro, hari n'ahandi henshi biterwa na nyirawo urwo yashatse kurushyira. Iki gishanga rero muri ino minsi giteye amatsiko. Ibyinshi wibaza bikibamo, uyu munsi twatembereyeyo tujya kubarebera bimwe mu bisigaye bikiranga muri uyu munsi. Iki gishanga muri ino minsi kirangwa n'ibyatsi byinshi bita ubusuna. Iki gishanga kirangwa kenshi uyu munsi na mazu cyangwa se ahantu hagiye hasenywa ahari zino nganda. Ahantu hatandukanye hari ibikorwa byatangiye gushyirwamo, hari abantu batangiye guhingamo ibishyimbo. Uribaza uti se iki gishanga koko cyabayemo inganda? Ni ko kuri, aha hahoze hari inganda nyinshi zitandukanye, nyinshi twagiye tumenya, nyinshi twagiye dukorera, nyinshi zareze bamwe mu babyeyi bacu cyangwa se zareze muri bamwe muri bakuru bacu. Ni igishanga cyabagamo byinshi, ni igishanga koko cyari igishanga. Iyo urebye uyu munsi hatarimo amazu nibwo ubona ko cyari igishanga. Ubona hari amazi, ubona hamwe bakoreraga ikisiga cyarangwa ari amazi atemba, ari imihanda banyuragamo nayo yagiye imeramo ibyatsi cyangwa se imeramo bya bindi twita urukangaga cyangwa se bya byatsi biva mu busuna, ubusuna muzi byinshi bivamo. Iki gishanga gitembere mu mashusho, wibuke hamwe wakoreraga, wibuke hamwe wagendaga. Iki gishanga cyabaye amateka, niki kibarizwamo inganda, gisigaye ari igishanga nk'uko muzi ibishanga by'indi byose muzi ahantu hagiye hatandukanye. Nizere ko wabonye byinshi. Iyi ni isi tubamo, ni isi tubanamo. Nimba wakunze ibyo twakoze ntiwibagirwe gukora subscribe. Bye bye.